Uyu munsi reka dusuhuza abakunzi bacu kuri Rising Engineer 2020. By'umwihariko duherekora hano ku butaka bw'u Rwanda bari mu karere ka Gasabo, mugira amahoro. Dushohoje kandi abari mu ntara y'Amajyepfo. Engineer Desire waramutse ute? Reka kandi dushuhuze aba diaspora bacu. Uyu munsi dusuhuje diaspora iri muri Amerika, twizere ko mumeze neza. Tugiye kuvugana kuri wa mushinga wacu wo kuvugurura stade Amahoro, tubabwiraho imirimo igeze ndetse n'ikoranabuhanga ririmo gushyirwamo. Mukomeze mudukurikirane, byose ni mukanya. Imirimo yo kuvugurura stade Amahoro irakomeje. Dufitemo company ebyiri zirimo gukora icyarimwe zitaruhuka. Kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru kugira ngo imirimo yihute kandi irangire vuba. Dufitemo company ya Suma y'Abanyaturukiye ifitemo imigabane 40% muri kiriya gikorwa. Ariko dufitemo na company y'u Rwanda cyangwa se y'inyarwanda ya Rio Contractors, ayo ni ifitemo uruhare runini 60%. Aya makuru ushobora kuba ubwa mbere yumvise. Suma yazanyemo rero ikoranabuhanga ryo hejuru. Turaza kubibona tekinike zirimo gukoreshwa hano, ndetse n'ibikoresho byinshi Suma niyo irimo kubizana. Yo Contractors company yacu y'inyarwanda dushimira cyane, nayo ifitemo abakozi bafite ubushobozi, kandi nayo ubushobozi mu bya tekinike burimo rugenda bwiyubaka. Tubashimira cyane. Ubufatanye rero bw'amasosiyete nk'aya ngaya buteza imbere imirimo, biteza imbere ubumenyi cyane cyane muri iby'ikoranabuhanga, aho usanga kenshi company zo mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere zo zasigaye inyuma. Iyo rero habayeho joint venture nk'iyi ngiyi, bituma company zacu zizamuka, abakozi bacu ubumenyi bwabo bukiyongera, ndetse n'abayobozi ba company zacu ubushobozi bwabo mu gucunga imishinga iremereye nk'iyi ngiyi bukagenda buzamuka. Ibi ntabwo ari bwa mbere bibayeho. Ngira ngo bagiye bakurikirana amateka y'ubwubatsi, muzi yuko Abayapani bagiye kwiga ikoranabuhanga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, boherejeyo aba engineer babo bakagaruka bazanye ikoranabuhanga, cyane cyane babikoze mu byo gukora iby'imodoka. Ariko kandi mwumvise n'amakuru yuko Abashinwa buriya nabo bigiye ikoranabuhanga ku Bayapani, cyane cyane bafataga kontra ziremereye bakaziha Abayapani, ariko kuri condition yuko ahari Umuyapani wose hagomba kuba hari Umushinwa hafi aho ngaho. Engineer w'Umuyapani, engineer w'Umushinwa bakaba barahagararanye, umufundi w'Umushinwa, umufundi w'Umuyapani, umufundi w'Umushinwa, umuyede w'Umuyapani, umuyede w'Umushinwa hafi aho ngaho. Kontra za mbere zararangiye, Abashinwa basezerera Abayapani, ubundi imirimo yose company zabo zirayikorera, banayiteza imbere kurushaho, ubona yuko ubu ngubu bageze kure. Ubu imirimo rero yo kubaka cyangwa se yo kuvugurura stade Amahoro irimo kugenda igeze kure. Kuzamura inkuta, inkingi byararangiye, biriya bikuta bigize stade ndetse n'inkingi za beton, ibyo kubaka byo kuzamura byararangiye. Iyi ni stade ifite niveau 6 G+5, ifite niveau yo hasi ndetse na etage 5 stade yacu, kandi ikaba iri stade iri mu cyiciro cya stade zikomeye, stade za mbere mpuzamahanga izaba yakira abantu 40,000. Iyo ni stade rero yo hejuru, ikaba ari stade izabitwikiriye ahantu hose. Imirimo yo gukora igisenge rero ubu ngubu irarimbanije. Muno reba hano kuri kino gishushanyo ubona yuko igisenge gikoze mu byuma cyatangiye gushyirwaho hejuru ku muzenguruko wose wa stade. Ariko hano urebye aka ni agace imbere hano kuri no muhanda ucaho ugenda werekera kuri BK Arena, agace k'imbere aha ngaho, na yuko ibyuma byagezeho hejuru, ndetse n'imwe mu mirimo yo kuryoshya inkuta cyangwa se yo kurimbisha stade yaratangiye. Ikindi nuko imirimo yo guteranya ziriya kiriya gisenge ikorerwa hasi, ibyuma birahari bakabifatanyiriza hasi. Tekinike tuzabibasobanura neza tushyizemo details zayo zikwiye, hanyuma bamara kubiteranyiriza hasi bakabona kubizamura. Ibi ni ibyuma rero bizasakara stade, bizabisakaye umuzenguruko wose, bivuze ngo ira 40,000 by'abantu bazaba muri stade Amahoro bose bazajya bareba umupira cyangwa se bakurikirana ibirori bicaye, kandi bicaye ahantu
hasakaye hatwikiriye. Igisenge rero kirimo guterurwa n'ibyuma, murabona ziriya imashini birebire bazanye biri hariya. Iyo igisenge bamaze kugikora hasi bazana imashini zikagiterura giteranyije, hanyuma bakagifungaho hejuru ahateganyijwe ku nkingi za beto n'ibyuma. Ikindi no kugira nuko inkingi zifata ibyuma by'igisenge ziteze ku nkingi za beto. Nuvuga ngo hari inkingi ya beto za stade zihagaze zisanzwe, ariko hari n'ibindi byuma muri kubona hano ku ruhande. Ubona ibingibi byaje bihengamye bigaramye byerekera inyuma, ibi ni ibyunganira ziriya nkingi kandi biteye ku nkingi za beto kugira ngo bifate ibyuma. Iyi tekinike nayo turaje tuzayibavire imuzingo, tubasobanurire mu buryo bw'ikoranabuhanga muri engineering. Iyi tekinike ikora ite, ikoze ite, ibi tuzabisobanurira rero mu kiganiro cyacu cya vuba ahangaha. Ikindi nakubwira nuko amasuku no kurimbisha stade nabyo birakomeje. Nakubwiye ko stade yacu ari G+5, bivuze yuko ifite etage 5 na niveau yo hasi, ubwo niveau zose zikaba niveau 6. Iyo witegereje neza ugenda ubibona. Ikindi nuko ubona yuko mu buryo bwo kuyirimbisha hakoreshejwe imigongo. Ibi ni ubugeni rero gakondo nyarwanda nabukwiye kuvuga mu kiganiro kindi cyatambutse. Ikaba rero imigongo ikoze mu byuma, ariko imbere ya biriya byuma bakora bakabishyira hariya bakabitera amarange. Imbere bazashyiramo ibirahure, bivuze ngo umuyaga uturutse hanze nabwo ushobora kuba wakwinjiramo imbere ngo winjire muri stade. Ubu buryo rero busakaye ahangaha ni ushaka kuzamenya. Ubu buryo rero stade ikozwemo amasuku yo kwirimbisha, kugira ngo ushatse kubwumva neza waterera ijisho hari haruguru kuri BK Arena ukareba naho ukuntu hari hanze inyuma hakoze isuku n'abakoresheje ubugeni nyarwanda bikoze mu byuma, ariko no imbere hakaba harimo ibirahure. Ni tekinike imwe rero izakoreshwa hano kuri stade Amahoro. Iyi tekinike rero ikiza cy'ibi ngibi haba harimo yuko ubara umugeni aba yaragendeye ku byiza igihugu gifite. Noneho ibi bituma rero n'abantu babikunda, kuko haba harimo n'umuco w'abenegihugu. Dushimira rero abahanga bacu, abakurambere bacu badusigiye ibi bikoresho, badusigiye ubu bugeni buzajya budufasha mu mirimo nk'iyi ngiyi. Reka noneho mbabwire kuri ibi bikoresho bidasanzwe biri hano byazanywe na kampani y'Abanyaturukiya ya Suma. Iyi ni kampani murabizi ko yanakoze kuri BK Arena. Ubu ngubu rero ibi byuma akaba ari ibimashini biremereye biterura igisenge kirangiye. Izi mashini rero zifata igisenge giteranyije kakivana hasi zikakizamura, ibintu byose biremereye bakabigeza hejuru hejuru aho ibyuma bigomba gufatanira n'igisenge. Irindi koranabuhanga dufite ahangaha, murabona yuko tuzabereka uburyo assemblage cyangwa se uburyo kiriya gisenge cyateranyijwe, tekinike zakoreshejwe. Tuzanabereka uburyo inkingi zifata igisenge nazo zateguwe. Nkubwira yuko abakozi barimo kubikora hano ni abakozi b'impuguke bazanywe na kampani ya Suma, ariko harimo n'abakozi b'Abanyarwanda nabo barimo gukora imirimo itari mikeya. Ibi rero ko nakubwiye ni ibintu byiza cyane, kuko bituma ubumenyi bwiyongera ku mpande zombi. Abanyarwanda bakahungukira ubumenyi bwinshi, ariko kandi n'iyi mendevure naho kazi kakaba karimo karinjira mu gihugu. Ibi ni ibintu byiza cyane. Reka rero tubashimira abakoze kudukurikirana hano kuri Rising Engineer 2020. Dushimire abasubscribers bacu by'umwihariko n'abantu b'agaciro. Dushimire n'abandi mugiye kuba subscribers, ariko tushimire n'abantu badukurikirana bicecekeye hariya inyuma mu gikari, viewers bacu. Namwe turabakunda cyane. Tubabwira rero ngo gahunda y'ubutaha iteye ite. Tubakurikiranire iyi nyubako y'iyi stade, tubereka detaye zirimo tekinike, tubereka engineering ikoranabuhanga ririmo gukoreshwamo gake gake. Ubutaha rero tugiye kubategura ikiganiro cyereka ko inkingi z'ibyuma zifata igisenge ziteye. Tuzanababwire science ibiri inyuma, cyangwa se ubumenyi ikoranabuhanga biri inyuma y'iyi mitegurire imeze iteye gutya. Tuzabereka kandi uburyo igisenge giteranywa aho kiba kikiri hasi. Tunabereke uburyo kizamurwa kikagezwa hejuru hariya aho kigomba kuba kiri. Hanyuma rero twizere ko muzakomeza kubana natwe, ubundi Imana iduhana umugisha naho ubutaha.